Yesu nashima imene data nshutiye umusaraba reka tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko yandikiye Abaroma uwo ni Pawulo mvuga umurongo waho wa ibice bitanu nk'umunani gatanu nk'umunani urwandiko yabandikiye yaravuze ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo ngo igihe twari tukiri abanyabyaha nibwo yaduhaye Kristo. Ni ijambo rikomeye cyane. Niyo mpamvu Yohana yavuze ngo turamukunda kuko urabanje kudukunda. Buriya ibi bintu kubimenya ni ibanga rikomeye. Yaravuze ngo but God shows his love for us in that while we were still sinners. Imana yerekanye urukundo rwayo mu gihe twari tukiri abanyabyaha. Ni ijambo rikomeye. Nuko Kristo yapfuye. Aha rero Imana iguhishuriye ukumva icyo bivuze byaguha amahoro menshi. Hari igihe tujya dutekereza ko Imana yadukunze twaramaze kumenya kuririmba twaramenya aho twicara mu rusengero reka da uzambabare ubitekerezeho uzasanga Imana yagukunze kera utazi n'inzira abanyuramo bajya gusenga yaragukunze kera utazi Bibiliya utazi igitabo cy'indirimbo mbese nta na kimwe uzi impamvu yavuze ngo ariko ngo Imana yerekanye urukundo rwayo ubwo yadukundaga tukiri abanyabyaha. Hano ho kwisha cyo duvuga ngo while we were still sinners ngo igihe twari still ivuga ngo tukibirimo rwose niho Imana yerekanye ukunda rwayo. Mbaza umuntu amubaza ngo n'Imana ukunze utazi gusenga ikawukunda utabatije ikawukunda utazi aho banyura utazi no kwirwanaho nina ni gute izakwanga uramaze kuyimenya mbo biragoye kubyumva ariko bitekerezeho. Imana yagukunze utaramenya ukuri utaramenya agakiza noneho ubu wakamenye nibwo Imana ikwanga nibwo Imana yakureka nibwo Imana yaguta ahubwo Yesu we ngo yapfuye ngo tukiri abanyabyaha ngo ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Pawulo yakomeje aravuga ngo birashoboka ko umuntu yapfira ngo akiranutse mvuga ngo habaye no gupfa umuntu yapfira abakiranutse ati ngiye kumupfira ariko uyu we yapfuye apfira abantu batamuzi abanyabyaha bishatse kuvuga ngo ubu noneho niko Pawulo yavuze ngo tuvuge iki iravuze ngo none se tuvuge iki ngo ubwo Imana iri iruhande rwacu umubisha wacu yava kwade ngo ninde wadutandukanye n'urukundo rwa Kristo niko arukundo ari kuvuga n'inzara n'ibyago n'amakuba n'ukwangwa n'ukwambara imyambaro itari myinshi aravuga ngo ya kubera iki kuko Imana yadukunze urukundo rwayo rwinshi tutaranamenya no gusenga ubu rero ubwo twabimenye se ubwo ruza kugabanuka twaramaze kumenya ukuri yatujyanye mu mucyo w'isanzure ariko ntabwo narenganya abantu Satani ageze akabwira yabwiye Yesu ari mu kibazo ngo mpfukamira ngo ndamye ngo nguhe ibyo mfite kandi abwira umwana w'Imana yatumye Yobu yiganyira amwaka imitungo byose ndetse amuteza uburwayi kugira ngo Yobu yihakane Imana ariko Yobu yaravuze ngo ntabwo Imana tubaniye ibintu impa naho napfa napfa nyiringira
ibyiringiro byange ndabikomeje nzinjira mu myugaro y'ikuzimu nkibifite imana iguha umugisha mwene data turi kumwe muri uyu mwanya imana ugirira icyizere ugirira icyizere cyinshi cyinshi kubera ko imana igukunda urukundo bumaze igihe ntabwo imana iri kubyiga ahubwo imana imaze iminsi igukunda kandi gukunda cyane reka rero nkurekere uyu mwanya witekerezeho kandi uhagarike ubwoba n'uko ku mutima niba kandi nawe iri jambo wumvise rigufasha uze kuri soma uritekerezeho wibaze ngo we witangira ubuhamya imana yakunze ryari yakumenye kuwa kangahe none se uratekereza ko uyu munsi aribwo imana yakwanga yabyiga ntabwo igira izo ngeso zo kwangana reka rero nkwifuriza umugisha w'imana nkwature amahoro y'imana ugende kandi uzajye watura amagambo y'imana ku buzima bwawe ndabizi nutatura amagambo y'imana ku buzima bwawe uzumva n'amagambo y'urucantege ya satani ariko ukwiye kumanura satani ukamanura amajwi ye yose y'umwijima ukamanura iminara ye amaradiyo satani akoresha akanga abantu abakura umutima ukazamura idarapo rya kirisito ukazamura ibendera rye ukavuga uti yesu yankunze ntanakijijwe none maze kukizwa maze kumenya ukuri si bwa za nyanga niyo mpamvu gatabo k'umugenzi kavuga ngo umwami wanjye wampamagaye yarabimbabariye byose reka rero nkwifuriza gukomeza kugira umugisha w'imana no kumva amahoro kirisito ajya atanga ariko yabwirwa n'uko wibutse ko yagukunze utaranamenya gusenga no gukizwa urakoze imana iguha umugisha Zagandirimba, Zagandirimba.